Amaze kumena mabyeri wa mugari na brushete twebwe turashonje n'umwana wange arashonje tukeneye kwirira ahubwo arimo araza duteresema turwa twirihinga mu muhanda twabaye bikatwara inzobe abagore turwa twiruka nkeje y'abana bacu uri kumva ni nje nshobora no kuba indaya ariko ntabwo ari nibiru birenze nshobora kuba indaya ngacira bibiri byanje byo kugabira umwana wange rega yego ku mwana na sazari njewe bibaye ngombwa nabi indaya umwana wange nkamugaburira bugaci Precision TV nkuko tumaze kwimenyera akenshi tubagerera aho mutabasha kugira tukababera ijisho rya rubanda hashize igihe gito cyane Leta y'u Rwanda itangaje imanurwa ry'ibiciro ku isoko ariko bamwe bakaba batabivugaho rumwe hakaba hari n'abavuga ko ndetse ibiciro bikomeje kuzamuka aho kugira ngo ubimanuke nkuko mubireba rero ahantu ku isoko rya Kimisagara mu mujyi wa Kigali aho twaganiriye n'abagiye batandukanye bakatubwira ku biciro uko bimeze bakavuga ko ibiribwa hafi ya byose byazamuye igiciro ndetse kandi ndetse kumanuka bwo ntabyo bari kubona vuba ahangaha twaganye n'abacuruza abakora ubuzunguzayi n'ibindi byinshi cyane bakava ko bafite impungenge kubera ko bishobora kurangira bahombye kandi igihombo cyabo aricyo gituma abenshi berekeza mu ngeso mbi haba ibiyobyabwenge haba umwuga w'uburaya ndetse n'ibindi byose bakaba basaba Leta kubafasha ndetse no gukorerwa ubuvugizi kugira ngo ibi biciro bibashe kumanuka Ni Precision TV mukanya subscribe mukanya ngona like ndetse na share. Kimwiriwe neza. Mwiriwe. Umeze neza? Yego. Umeze neza twande. Nitwa Nadia. Kwaje ngurara kaise. Nyaya nagonda kai narakara so bundi bintu muwa mudureza byo kujya ko biba byuriye ngo mungundo muzungu zayi nje ubwanye kuba ndu muzungu zayi nshobora kunuka bibiri bibiri bizamaza saa 6 n'ijo nta mugabo mfite ntacyo ubu ngo bizagenda bite tudafite umugabo umugabo nyiri yane indaragenda none se Leta y'u Rwanda yamaze kuvuga ko ibiciro byamanuwe ku isoko bimeze bite mu isoko oya ntago byamanutse kubera ko umuciri duhaha Aracyari wa wundi tukomeza guhaba aracyari usha amafaranga menshi. Angahe? Umuceri turugura ku cyatatu. Ari wa wundi nyine umuntu atabashaka kwigondera wenda ugonderwa n'abantu batawugura. Wa wundi wa turacyagura 2500 niko tubimeze. Ibindi byazamuwe n'ibiki? Ibintu byazamuwe byo ntago mbizi neza ariko ntago numwe umutsi nahashye kubera ko mwahira rimwe. Ariko ndabizi neza ibintu ahubwo ibintu nzi ibirayi twabiguraga 500 tuzika tubigara 480. Uvuga ngo byo byamanutse. Byavuyeho Veni 7 umundi bwo Veni ni igiki? Veni byo bizahahira abantu. Veni ngo yahahira umuntu cyangwa se namaza gura senkani na injerekani nanswe Veni. Urasaba iki Leta y'u Rwanda? Ikintu nsaba batugabanyirize ibiribwa. Turye ko reba nk'abantu bafite abana benshi cyangwa abantu bafite abantu benshi nanswe njye ufite umwana umwe njyewe ntago nirira pe nubwo nirira mfite umwana umwe mbasha kuhaha wenda duke dushoboye ubusa bafite abana benshi bo ntago bafite agahinda njye nuranye n'abantu bafite abana barindwi birirwa barira bavuga agahinda karabishe ubugari buzigeze ku mafaranga menshi ubugari bwigeze bugura amafaranga 1000 n'umunsi n'umwe ubugari bwaguze amafaranga 1000 giheke ibishimbo byigize bigura ishyangaye ibishimbo bigeza ku 7 8 gutyo ibishimbo byiza biba bigura gute ntabwo byangwa ibyo byemeye rwose mwihangane mutugabanyije ibiciro nta kiri kinumva wasaba Leta y'u Rwanda ikintu nasaba Leta y'u Rwanda nyine nuko yadukorera ubuvugizi ikatuvugira ikatugabanyiriza ibiciro by'ibiryo
nibyo tugabanyije ibiciro by'ibyo kubyo biruriye cyane kubuye niya nange mfite umwana umwe naba nungutse wenda bibiri ese ibyo bibiri nzabijyana hehe mbijyana muri botike bigashira nkabura nayinzu buze ejo ndi ko bagiye no kuzanyiruka no mu nzu ubu nzagenda mvuga ati n'umwana tujye turahanze nzaza mu ncumbi kireserekare nibyabaho namwe nago mwamva nibyo ngibyo nyine ibintu birakazi nahangaha hanze rwose ihangane bihangane bagabanye ibiciro by'ibiryo ibyo nibyo ndi kuvuga byonyine ibiciro by'ibiryo bigabanuke nayo tubona twishyura inzu tuyishyure kubera ko njye nanzu ngiri nayo Kigali na uretse kuzunguza guke nimba nunguze bibiri ntari nagenda nyishyurira umwana wanjye agiye mfite umwana ntese ubwo ngubwo urabona nzabigenzana inzu yishyura ngahe inzu nyishyura vene nyishyura vene kandi ari njye n'umwana vene subwo nguye kura hehe nyakura ese nyine kandi mwaruje ibiryo ubu ngubu narayabuze njyewe narayabuze ibihumbi vene narabibuze kubera kuwirwa nzunguza ibyo mwarabyurije nzabona ibyo kurya by'umwana nanjye ngese nze kwirirwa nzunguza nta kintu mfite nzazunguza gute se kandi amafaranga mwarayafashe mukavuga ati mwurije ibiryo ibiryo bizurira gute ubundi ibirayi ubushira njye namenye ubwenge n'umuntu w'imyaka njye mfite imyaka 24 namenye ubwenge ibirayi bigura inote y'ijana sibyo reba ahantu bigeze ibirayi twabiguze sisa tubigura 700 gute tugura ibirayi 700 ariko ubundi kandi nahaye mu Rwanda babihinga ibintu byose barabyurije ari imice byose baruriza kawunga byose baruriza amavuta reka reka ubushize batangaga amavuta ya sengano ubu se wajya ahantu ukayabona reka reka ntayo wayakura hese ntayo agihari njye namenye ubwenge mama numa amavuta ya sengano yo gukaranga udushyimbo kandi mama yarayanumaga nkagenda nkayazana mwihangane rwose mugabanye ibintu byo kurya namwe mwi bikabya bihangane bashyire mu giciro giciriritse urakoze ese nagutekereza ko izamurwa ry'ibiciro riterwa nuko abantu benshi baba bashaka kwizira Kigali badashaka kujya mu cyaro ngo bahinge bityo bikabura ababihinga noneho na hano bikabura kuki abantu bose baba bashaka kuza Kigali abantu bose nimba baba bashaka kuza Kigali ntago bibaho kubera ko ntago nabyizera we ntago waje njye ntago naje na Kigali navukiye inaha kandi navukiye muri ino city kubera ko njyewe navukiye hariya muri Rutunga uri kumva mvukiye muri Rutunga mama yapfuye muri 2021 yacuruza akabari ubu ngubu yapfuye umwana wanjye ariwe ubu ngubu nangiye kwangara gutyo aho ibiribwa bitangiye kuzamuka nangiye kurera umwana wanjye gutyo uri kumva abo bavuye mu cyaro bashaka kuzina hejuru ibiribwa nanjye ahubwo nimba mubishoboye nkumiyo sambugenda nyihinga nubwo navukiye i Kigali nkagenda nkayihinga ariko byose ni ibintu birenze nkayihinga nkagene menya ngo ameza ya nanya nzeza cyangwa si nzeza ubu wajya mu cyaro wowe njye najyayo usa gutyo njyewe najyayo ku izina ry'Imana nase mama yari umunyagitaramo papa yari umunyabutare kandi hose dufite amasambu ikintu dutinya ni ibyo bintu by'ibirozi biba biriyo kuko iyo ugiyeyo hari igihe ujya kubura isambu ya so cyangwa ya nyoko bakakuroga ntabwo njye napfa kujyayo uri kumva ariko mbonye ahantu nabasha guhinga ntajyayo nase ubu ngubu nzakomeza ningarana n'umwana wanjye nabirenze ikibazo umuntu arikorera agatoro mukamufata umuntu yacuzi yazunguza imyenda mukamufata umuntu yakora buri kimwe cyose mukamufata ese ubundi ko bo bamufata baba banazabahuta umuntu yazunguza ibiraha ibiki byose mbese naho byose ni ugufata ngo bakajyana gufunga bafunga tuzabahute se yego n'indaye barazifata zizunguza ibyabo imana yabiremanye nabyo nazo bakazijyana ese bizagenda bite umuntu aba yizunguriza ashaka ubuzima buriya ari kintu umuntu ajya mumenya umuntu ntago yajya mu muhanda uri kumva ngo agende mu muhanda ajya kwirirwa yirukanka afite ahantu yawe cyangwa afite ikintu yakora afite icyo yakora akicara gutya mu iduka ryiwe nabirenze sibyo none se nkanjye nzabona agatoro umwana wanjye aburaye mbure kujya kukazunguza nzajyayo da kandi ejo nimumfata mumfunge mumbwira ngo ntabwo byemewe tuzakora iki se nitwigize twiga hari abatarize harimo abize ariko bose baba bashaka ubuzima rega uri kumva harimo n'abize yewe barangije bazi n'icyongereza ariko nabo mukabafata ngo barazunguza umuntu wese uzunguza why not ubundi mumufata
kuzunguza gataro no kuzunguza ibyo by'indaya wowe wahitamye iki mwoka byaramo nakubeshe sinacuruza ibyanjye imana yamaye bitangira ubuntu aya aho kunya mbitangira aya no kubitangira ubuntu ego umva ratamaze mubwire jeho kugirira ngo bibe ngombwa nabifata ngumubwira ati nagukunza ariko ntaro nago nabikora nagukunza arugo se ngo bigende bite ntago araba bitangira ubuntu naba bitangira urukundo naba bitangira amafaranga nako wahitami wowe urumva ari cye kiri ngo urukundo ayi urukundo rurahaha urukundo ni ruha ariko urukundo hari giye rugeraho ngaruka burukundo nawe ndabizi urakunda sibyo nimba ukunda nimba udakunda uzumve mu mutima wawe mu buzima nge narakunze sinakunze n'igihe gito nakunze imyaka ine nakunze umugabo wambyije umwana ndikumva nanize saka nica mukunda ibyo ngibyo nani ibintu biba binarenze kuba wakunda umuntu se none se n'igice cya rutukundo niyo mwabyana shake na Rose se ntago bapfuye umwe niyapfuye umugore agasigariraho ngaho se none se ubwo ngubwo urumva warenze ahiye ntabirenze none se urukundo ubundi rwaruta iki erego iyo urukundo ruhari mwumvikana byose birashoboka ushobora kubona n'icyo kijumba ukamubwira ni shenge njye mbonye ikijumba tukibaza tugisangiye turi babiri urwo rukundo ruhari mu gihe nta rukundo noneho ruhari se wabona iki nuko nyine urabyumva gute we njye banyita Mukamurangira Clarisse utuye mu murenge wa Rukozo akagari Kambuye umudugudu wa Mujebe kwebwe ibiciro by'umuceri wacu ni 1,300 ibirayi cyokora byo na 3,500 na 400 ubwo agahunga ko nubundi ni 1,000 nk'uko bisanzwe nta kintu cyamanutse ndi kubona mwadushakira ubuvugizi bukadukurikirana ibintu bikururuka ngo mfite abana batanu ubumba navuye mu ntara naje gushaka imari hano mu mujyi wa Kigali ubwo niba nungutse wenda nk'3,000 ngomba kugira ngo wenda n'ibiciro niba byururutse 3 ndebe ko nagenda nk'ahahami iby'abana bararya bihagije yatubye ko kubera izamurwa ry'ibiciro abenshi bahitamo no kujya gukora umwuga w'uburayi wora bivugaho iki ngerekare ku buraya se nabushobora ahubwo nakoresha amaboko yanjye nyine ibyo biciro babitwururukiriza n'ubundi ayo naje gukorera najyana kamari nayungukaho nkahahira abana naho umwuga w'uburayi nanicumaze kimaze se kandi utanga amafaranga tanga rekare kundi se uburaye kari ibintu biharagwa bigashira uburaye butanga yahe amafaranga ubuse ko naje gukorera amafaranga ni nadakora uburaye sindashaka imari nkunguka amafaranga aratunga abana ibyo nibyo bishiramo ni bakora amaboko mu mufuka bakore naho uburaye ntago bujya butunga abantu niko cyane watuganiriza wowe kukirwana mama yewe njye ushobora kunyambura naraye ntishyuye inzu mfite wenda nk'5,000 byanjye ngomba kubyishyura inzu nagera mu muhanda ukabinyambura sinariyemo abana ntibariye bose babwiriwe nanjye bagiye kunsohora mu nzu ndari ngange ubwo rero aho kujya aho ndari ngange duhita turwanira mu muhanda rwose umuntu w'umubyeyi ararwana koko uzi impamvu ndwana se ntekereza ukuntu inzara iri kurya natekereza abana bari mu rugo bagiye kwiga batariye nkareba ukuntu barajya kwiga baburaye batariye ukantwarira ibyanjye nanjye ubwanjye ndimo ndasukuma ukantwarira ibyanjye nkahita ngira umujinya imbavu nto nk'izanjye ubasha kurwana koko ubu njye sinabishobora ndabakubita bakiruka hari umuntu umaze gukosora bari hano hari umuntu umaze gukosora baza hari umuntu umaze gukosora ugakubita fresh ahubwo se abantu bose bagasanga hari n'umwe wambaje rakarakarakara nibyo binavuga se nta n'umwe reba nk'ubu ngubu ngiye kwirangurira dukubitanye mvuye kurangura ukanyinisha ngura imarine ukamfata gutya ku kuboko ngo ujye kunyambura nakwiruka napaka kumfasha bose bimeze bite wowe fresh meze neza nta problem ukora akahe kazi hano njye wese wapi njye nankorera aha ngaha gusa njye nibera katabaro nyine mu bintu by'ubukarani
none se ko bari kuvuga izamurwa ry'ibiciro wabonye ko ibiciro bizamuka koko nyene waya nakakanya mvuye kugura ibirayi ariko shana nago shana nago nyene biramanuka nawe ko nabivuga nyene wenda bazabimanura niko leta ibivuga ariko nago baramanura Sende bakoga bavuga yuko izamurwa ry'ibiciro rikomeje gutuma ubuzima bwabo bukomera bamwe bakaba ari nayo mpamvu bishora mu buraya wowe urabuvuga hiki reka nkubwize ukuri ibyo turi abahungu wene natwe twanabagura simbe yakanye twe twabagura ariko mbere ya byose ukuye maboko mu mfuka ugahiga igiceri neza burya nubwo babandi bavuga ngo baragufata iki n'iki ariko burya upfa kugerageza amahirwe iyo byanzu uyu munsi pe ubasigaye bakoresha nikomeye ariko iyo byanzu ubu ngubu urapevera ukavuga ati nge ngomba kugira uko nabigenza wenda wenda n'ukuntu pe bibaho hari ukuntu ujya mu buraya ugabona ibiceri ukayisubira tarashe byo birashoboka kuba wavuga ati baranyambuye nta kintu sigaranye ukora iki uhite ushaka ukuntu wajya tarashe rero umere avuga ati tarashe ni hehe ni umuhigo nyine se ntago byumva ni umuhigo narasigaye ikintu kimwe kiba ari kimwe cyonyine iyo ubonye bya biceri hano igihe yongeye kugaruka ukaba wanakonyeye ugafatisha ariko nyine burya n'ubuzima bubi nibwo butuzaho ubuzima bubi iyo uhuye nabwo ugendana nabwo ntimuzavuge ngo ngewe ngo mfite ngabana ngo mfite ngo bajera ngo iki n'iki uko ubuzima bwaje buriya umumero yaravuze ngo mfite abana ngo nza mu mujyi wa Kigali iki n'iki ariko ubujye ubuzima bwakwatatse urashye ukayamanika njye nibone mu mero iyo bwakwatatse iyo ubuzima buguhindutse buguhindukana n'ibyo wowe byose ibyo ubiyemena byose ngo ndagenda ngahiga pe kubona amafaranga ukayakoresha bikavamo ni byiza nabyo simbi yakanye ariko iyo ubuzima bukwanze sha umva makakanye umva buguteye n'inzara ukavuga ati mana none ibaze pengera cyane muze sindabyara aho bintu maze kugenda mbona ni byinshi ibaze no ufite nk'abana nka babiri ufite nubwo ibaze barakwambuye amafaranga arashize birangiye ugiye mu buraya nabyo biranze ukora iki ni ukurara inganje urara inganje abana bate uhita ubaterera se nako bita bigenda ariko ikintu cya mbere buryo nimuzavuge ngo niki niki buryo ubuzima aho bukwerekeje niyo respect tugenderamo ibyo bavuga byose kuvuga ngo ndakora ngo bigenda gute bujya bwa kwanze n'umugabo yaguye mu kirabuka kwa cyangwa mukanasera gukubita n'ikintu ukanirwa no kugiye kandi akanigendera buri nimukavuga ngo byagenze gute none mukavuga ngo uyu mumeri nawe ni mushiki wacu pe ni mushiki wacu n'uyu n'umumeri nawe n'undi wese wavuze n'umumeri ariko uko ubuzima bukwanze buguteza inzara icyo kintu cya mbere buguteza nicyo nashaka kuvuga n'andi kindi kintu banyitaza bashimiye Imana Alex kora iki hano muri Kimisagara ndi umuzunguzayi umuzunguzayi n'uri kuvuga ku kibazo cy'izamurwa ry'ibiciro wowe urabivugaho iki kizamuka cy'ibiciro ni ibintu bikomeye ubundi niyo wakorera ibihumbi bibiri cyangwa bitatu ntacyo byakumarira kuko izamuka ry'ibiciro nubwo bavuga ngo barabimanuye si ubundi wamanuraho igiceri cy'ijana n'ubundi byagufasha iki cyangwa ibiceri mirongo itatu nubundi urebye ni bwa buzima mwese ubuzima bwawe bumeze gute aka kanya ubuzima nyine ni danje ni ya miserero iyo ukoreye gitatu urumva n'ibihumbi yenda nka mirongo cyenda ku kwezi ariko n'ubundi uragenda guhaha ewanu ugasanga ni nk'imana itwibesherezaho tu urumva urajyana ibihumbi bitatu n'ubundi nta kintu wahahamo ariko nanone hakavugwa ikibazo cy'ubusinzi mu bantu bamwe na bamwe ndetse n'ikibazo cy'uburaya mu bandi bantu ese ntabwo utekereza ko nayo mafaranga make baba bakoreye nayo bajyana mu ngeso mbi haba ubusinzi haba uburaya n'ibindi byose erega ikibazo cy'ubusinzi hari igihe umuntu ajya mu businzi atari ukubera ikibazo hari igihe kuba ari ukwiheba n'ubundi ayabonye akavuga ati n'ubundi ni hahandi ni kwa gupfa n'ubundi akanywera uburaya se uburaya ntabwo wambaza iby'uburaya kuko ntabwo ndi indaya hari umugabo yezwe uvuga ngo abagabo ntabwo ari indaya ngo n'abakiriya bazo n'abakiriya bazo ariko njye sinjya mbijyamo yego urabijyamo se wababwira iki icyo nababwira babyihorera kuko ntabwo ari byiza bagakora iki bashakisha nyine nk'uko abandi bashakisha yego
hanyuma se abantu babazunguzaye bagenzi bawe batabasha kubona amafaranga ahagije wabagira ihe nama nubundi namuzunguzaye ubona amafaranga ahagije nubundi uragenda ugahiga uyu munsi wakorera bitatu cyangwa neje ugakorera bitatu nubundi urabihayisha bigashira ubwo je yo bagufashe nubundi byandi byose barabijyana ejo ugasubira mu kiyede ukongera ukagaruka urumva ni bwa buzima nta kintu cyakuzamura apfa kubona warashatse yego ufite umugore n'umwana n'abana babiri abana babiri nonese bo bigenza gute ubwo nyene ndabahigira tu uko mbibashije urakoze cyane sawa merci meze neza nta kibazo kibazo cyo nticyabura kibazo mfite ni cy'ubushobozi butari kugenda buboneka bitewe n'izamuka ry'ibiciro so buzima busanzwe ndazunguza pochette za telefone ariko uretse n'izamuka ry'ibiciro burya ufite icyo ukora ibiciro bishobora kuzamuka ariko ukabasha kubikoresha uko wenda icyo wabonye ukagikoresha uko wakibonye so ikibazo gikuru gihari nuko urazunguza nyirizina bakanakwambura sibyo iyo bakwambuye nakomeje kumva babivuga ari ikintu bavuga ngo hari ibisahariho ibisambo ngo hariho indaya niko numvaga muvuga ariko ntabwo uzabuzunguza uri umugore cyangwa uri umukobwa ngo mugenzi wakugurize wenda 10,000 ujye mu muhanda ujya kuzunguza nibakwambura nta kizatuma bakwambuye kabiri gatatu wa muntu akuguriza kandi azongera kukuguriza sibyo noneho hari ikintu cyongeye ashobora kuba ushobora kuba waravutse ukisanga muri umujyi wa Kigali waramenye ubwenge usanga muri umujyi wa Kigali ukazunguza bakakwambura rimwe kabiri gatatu ukabona nta handi hantu uzajya ko nta handi hantu uzi ugasanga nimba uri umuhungu ubaye igisambo ugiye kwambura nimba uri umukobwa uyisukurizaho cya kintu cyo kuvuga ngo ni uburaya so numvaga rero ikintu twasaba nka sinzi niba navuga nk'uburenganzira cyangwa se mukatuvugana natwe nk'abazunguzayi twari tubona uko kuko nimba twaravutse twisanga muri umujyi wa Kigali nta mahirwe yo kujya twabonye twagize nta kizatuma tutazunguza nunyambura kabiri gatatu cyangwa igishoro kikamubara kubura nkabura naho nzavana nayo kwishyura ya nzu nakodeshaga nuvuga ngo byanga bikunda nibwo bwa buzima kuvuga ngo nagiye kugira ute nagiye kwambura nkabura nawe ifite telefone waruhiye ugasanga ndayikwambuye wa mudamu wazunguzaga akabasha kuba nayo kurera abana biwe ugasanga bwa buzima niba bamaze kwambura kabiri gatatu bwa buzima bwe burahagaze akurushaho kujya kuba yandaye ni ukuvuga ngo icyo kintu cyo ntabwo cyoshobora kuba cyacika kereka byibura niba tubashije kubona uko dukora tukabasha kubona aho icyo dukora tukabona mbese dufite nk'umutekano na bwa bujura ntibuzabo ntibuzabo wakoreye bitatu cyangwa bine wenda tubare burya ntabwo avuga ngo ibiciro byarazamutse kubiciro uko bizamuka ntabwo umucuruzi azazamura igiciro umusoro utazamutse imisoro nimanuka wa mucuruzi azamanura bya bicuruzwa byiwe ikibazo rero dufite gutaka ngo ibiciro bwo birazamuka kuzamuka kw'ibiciro ko ntabwo twabishyira hejuru cyane kuko uwari wese acuruza ashaka kunguka murakoze ibyo umunyamakuru avuze ni ukuri ibyo avuze abana bivanga mu bujura cyangwa biki ntabwo ubujura babukora ari ukuvuga ngo ni ibisambo cyangwa ni iki ni ikibazo cyabayeho habaye ikibazo cy'izamuka ry'ibiciro base barakina na ba nyina barakina abana bizura mu bujura ariko ubu tuvugana leta kuko ari umubyeyi wacu yadukoreye ibintu byiza ibiciro biragabanuka ubu tuvuga 2,000 waguramo agahunga ukaguramo umucuka ukaguramo ibiki ukaguramo amakara muri bibiri warya sata nimugoroba ubundi mbere 2,000 kugira ngo ubiryemo wagura agahunga ka 800 wagura umuceri wa 800 hasigaye 800 harimo ibishyimbo bya mitu bya 200 akabamo umunyu amakara yo wanayaka n'ahandi amavuta ntabwo tubireba ntabwo tubireba by'amavuta wabonye ibyo kurya ntiwabura aho ubigira ariko icyo umubyeyi wacu yadukoreye byadukoreye ibintu byiza cyane ubu tuvugana ibibazo biri ku murongo arimo arabeshya 2,000 ni gute ngiye mfite umugabo sibyo ubwanjye saa sita ninjoro ampereza 3,500 nkasagura amafaranga 200 kandi nanariye ibyo nshaka uri kumva uyu nguyu wiwe arimo aravuga mu 2,000 saa sita ninjoro wagura bakawunga n'umuceri n'ibishyimbo
byavamo gute ari kubundi impamvu byavamo ubu tuvugana umuceri uciriritse ni 840 agahunga ni 800 wagura ifite agahunga itaseye ni 500 iby'ibigori amakara nina makara 200 abaho meti yu ibaho biumbibiri wajama kumujitondo na nimugoroba mbo uyu mugabo uburyo dutemeranwa rero uyu mugabo uburyo dutemeranwa uyu mugabo cy'umuceri cyari abantu batatu ikiro cy'agahunga cyari abantu bane ubu tuvugana ibintu byose biri ku murongo uyu mugabo uburyo dutemeranwa ashobora yenda kuba ari umusirebateri ashobora kuba ari umusirebateri afite atunze igifu cye wenyine ibihumbi bibiri ntago afite umuryango w'abantu batandatu ngo bazarye ese ubwo bibiri azagura ikiro cy'ubugari ntawe cyabahaza urumva nkungumvuye muri restora ndeba amafaranga 800 ntago mpaze urumva ubwo se nima ndi umuyede nkaba nkorera ibihumbi bibiri ndajyana icyabiri mu rugo kirabahaza ndiye 800 kandi nkaba nahaze uyu mugabo nimba ari umusiribateri yivugire gisiribateri abantu b'ababyeyi nawe natwe twivugire ngiye niko mbyumva ariko nimba ari umusiribateri ni igifu cyonyine ntago bibiri ntago byahaza umuntu rwose ayaza umuntu nangahe bite umva ahubwo nk'uyu mugabo ahubwo aranakize umuntu ukibasha kwigurira byeri ahubwo byeri nibazurize ibiryo babikature cyane byeri nibasha ko bayishyire ku 5000 kuko ko byeri ni umurengwe ni umurengwe buryo udafite afari wangwa byeri ariko oya umva banyamakuru ndibete yo kuganira dupfuye iki oya ntabwo umva umva aratamerewe aratamva se yaka manza mubwire turugani umva igihe cyo navugaga vuga yawe mfite umuryango mfite 500 primus ijya kuri 2 kuko kugura byeri ni umurengo umva ahubwo ikindi cya kabiri ikindi navuga Ekiri na cyamagana ngo cyacyamagana nani cyacyasenyise. Urana ko uyu mugabo bagishyira ku ngingo yashize icyaka. Urumva nakuntu yafitinya kubaha ngo ibijya mu 2000 byonyine. Yindirya mu 2000 ko muyireba. Yindirya mu 2000 byonyine. Yanyweye yari. Oya uratubeshya ahubwo ushobora kuba ufite imitungo yawe kamere ufite amazu akwishyurira ajuronewe ukavuga ngo ahubwo amazu yawe yakature. Koko inda ntago ijya mu 2000 abantu b'amazu yanjye karuruma cyangwa bwera mvura mbahaye promosiyo babere mu buntu ejo uzishyuza ukwezi ubone kugera ku twebwe turakodesha ronzi tugira inayo i Kigali bro uri kunyumva neza iwacu tugomba kumenya inzu z'ukwezi tukamenya n'ibyo kurya by'umwana n'ibyacu tugomba kujya tukabaho wowe urimo uratubwira iki ku buntu wowe ko numva uri kudutesha umutwe ahubwo tugabanyiriza ibiryo tuzabona n'ay'inzu tugera hejuru turi imbere wowe urimo uraturuka ku mezi utatuma nk'utuka twirimo uradutera iseseme wowe uraha n'isoni ikiro cy'umuceri gihaza abantu 5 gute bimbwize ukuri ikiro cy'umuceri gihaza abantu 6 nanjye ubwanjye inusi ye nyitatse ngera umwana wanjye tutagiye kure warasaze ariko wowe warasaze nata sista uyu muntu yarasaze menya atari muzima menya ashobora kuba avuye hano ngaho harimo ishirabo amaze kumenamo byari wa mugari na brushete twebwe turashonje n'umwana wanjye arashonje dukeneye kwirira ahubwo arimo araza dutera isima turirwa twirihinga mu muhanda twabaye bikatwara inzobe abagore turirwa twiruka hejuru y'abana bacu uri kumva njye nshobora no kuba indaya ariko ntabwo ari n'ibintu birenze nshobora kuba indaya ngacira 2 byanjye byo kugabira umwana wanjye erega yego ku mwana nasaze ariwe njyewe bibaye ngombwa naba indaya umwana wanjye nkamugaburira bugaki nkuko mumaze kubyumva rero benshi bagiye bagaruka ku kibazo cy'izamirwa ry'ibiciro bakavuga ko ubuzima bwabo butoroshye habe na gato ndetse abenshi bakaba babona nta cyerekezo ndetse kwiheba no kubura uko babigenza bigatuma benshi bajya mu ngeso zitari nziza hakaba harimo abajya mu biyobyabwenge hakaba harimo n'abishora mu bujura ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bakaba basaba leta y'u Rwanda gukora ubuvugizi ndetse no kubafasha kumanura ibiciro ku isoko kuko abenshi babayeho ubuzima bugiye bukomeye mu mujyi wa Kigali ni Precision TV mukanda subscribe ndetse na like.